Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu amaze kwinjira mu ngoro ariho yigisha, abatware b'abaherezabitambo n'abakuru b'umuryango baramusanga bati, "Ibyo ubikoresha bubasha ki? Ninde uguhaye ubwo bubasha?" Yesu arabasubiza ati, "Reka nanjye ngire icyo mbabaza. Mukimbwira nanjye ndababwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo." Bati, "Isimu ya Yohani yaturukaga he? Ni mu ijuru cyangwa se ni ku bantu?" Ariko bo baribwira bati, "Nidusubiza tuti ni mu ijuru," aratubwira ati, "Mwabujijwe n'iki kumwemera? Naho nidusubiza ngo ni ku bantu, ntidukira rubanda, kuko bose bahamya ko Yohana ari umuhanuzi." Basubiza Yesu bati, "Ntitubizi." Naho arabasubiza ati, "Nanjye nuko simbabwira inkomoko y'ububasha nkoresha ibyo." Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Ibyo ubikoresha bubasha ki? Icyo ni ikibazo cy'abigishamategeko, cy'abaherezabitambo n'abakuru b'umuryango bakibaza Yesu. Ikibazo kirimo gusuzugura ububasha bwe, kubuhinyura, kirimo kumwinja, nanze kuvuga ngo ikibazo kigamije kumwiyenzaho ngo bamushakire icyaha, icyaha cyo kumwicisha. Twirinde kugisha Yesu impaka. Twirinde kugisha Yesu impaka. Twirinde gushidikanya kubasha bwa Yesu. Twirinde gushidikanya kubasha bwa Yesu. Muri iki gihe hari uburyo bwinshi bwo kugisha Yesu impaka. Muri iki gihe hari uburyo bwinshi bwo gushidikanya kubasha bwa Yesu. Ku buryo bwa ari bwo bwose tubwirinde. Ubwo muri iki gitambo cy'Ukaristiya dusabirane ingabire yo kumugirira icyizere, kwiringira ububasha bwe no kumukomeraho. Yesu Kristo ngo yarageze mu ngoro Yerusalemu, asanga bacururizamo, bacuruza ibimasa, bacuruza intama n'ibindi, ngo azinga kiziriko mo inkoni bakubitisha, kiboko bakubitisha, bose abasohora hanze. Hanyuma usibye n'ibyo ngibyo kandi ngo atangira kwigisha. Abigishamategeko, abaherezabitambo n'abakuru b'umuryango babibonye barabisha bati, "Nkawe ninde uguha ububasha bwo kwirukana abantu kuri ubwo buryo?" Twibuke ko aba ngaba bari bihishe inyuma y'ubwo bucuruzi bwakurwaga mu buryo bw'agakabyo, kuba abantu bashoboraga kugura ibyo bifashisha mu gutura ibitambo ntabwo byari ikibazo, ariko kugeraho ingoro ihinduka inzu y'ubucuruzi byari biteye agahinda. Yesu Kristo ati, "Inzu ya Data ntabwo mukwiye kwigira inzu y'abambuzi." Usibye ibyo ngibyo kandi ngo yakomeje no kwigisha kandi ngo akavugana ububasha, akavuga amagambo afite ububasha. Ibyo byose rero bikaremerera abigishamategeko, abafarizayi, abaherezabitambo n'abakuru b'umuryango, niko gutekereza uburyo bwo kumwicisha bamutegeye mu byo avuga. Niko kumwegera bati, "Ubasha ukoresha ibyo ubukurahe? Ninde waguhaye ububasha bwo kuza ngo wirukane abantu mu ngoro utwicire bizinesi?" Cyane cyane ko muri aba bategetsi hari harimo abishaga inyuma y'ubwo bucuruzi. "Udutesha abayoboke," cyane ko yigishaga abantu benshi bakamuyoboka, agakora ibitangaza bakamuyoboka, "Wowe uratuvangira, uratubangamira, ubasha bukurahe?" Ntabwo byari binaniye Yesu guhita avuga ati, "Ubasha mukura mu ijuru." Ntabwo byari binaniye Yesu guhita avuga ati, "Ndi Imana." Ariko siko yabishatse. Nta nshingano dufite zo kwisobanura imbere y'abashidikanya ku kwemera kwacu, kandi batagamije ukuri, batanafite inyota yo kukumenya. Niko kubabwira ati, "Ariko kubasubiza gihe ntabwo binaniye, ariko munyemerere nanjye ngira akabazo mbibariza. Yohani Batista muramuzi?" Bati, "Turamuzi." "Yari afite ububasha se? Ububasha bwo kubatiza batisimu ye yavagaye?"
ni ku mana cyangwa ni ku bantu, bumva nawe bateze umutego. Nituvuga ko yavuga ku mana, rubanda ruratubaza ruti none mwamwicishirije iki? Muribuka ko Yohani Batiste yaciye umutwe, Kristo yeza kuzwe. Nituvuga ko ari ku bantu, nabwo rubanda ruratumerera nabi kuko bamukurikiye ari benshi, batangira kunegosiya. Urebye ibyo Bubasha dushatse twaba tunabyihorere, gahereka ntacyo dupfa ngo ndatekereza ari nk'abantu b'iki gihe. Ntacyo dupfa rega ubundi ntano ugira ngo se turanabizi. Yezu Kristo atuburyarya bwanyu ntabwo bumfata. Jyewe Bubasha nkoresha w'umbukura ndahazi, ariko ntabwo ntegetswe kuhababwira kuko si ukuri mugamije, kuko imitima yanyu ititeguye kuhakira. Kubw'iyo mpamvu rero sinafata umugati w'abana ngo mujugunyire ibibwana. Ndahazaho muri ubwo Bubasha, ariko ndabareba nkabona ntabwo mukwiye kuhamenya. Niyo mwahamenya ntacyo byabamarira, ntaho mbabwiye. Rero nimba mushaka kumenya nk'uru Bubasha bwa Yohani, Bubasha nkoresha ibi bitangaza byose, mubanze mwumve Yohani Batista. Yohani Batista yari yakoze iki? Ibintu bibiri bikomeye. Icya mbere, yari yabahaye inyigisho zibakangurira guhinduka. Twarabyumvise ejo mu ivanjiri. Muhinduke. Ufite umugati asangire n'umushonje, ufite amakanzu abiri agabane n'utayifite, mwo kugira uwo murenganye, mwo kugira uwo mubeshyera, munyurwe n'igihembo cyanyu. Uribukije ivanjiri twumvise ejo, Kristo yeza kuzwe. Ivanjiri ari ku mutwe wa gatatu. Mubanze mushyire mu bikorwa inyigisho Yohani Batista yabahaye mbere yo kuba kwiha gusuzugura ububasha bwanjye. Byibura ni mwene wanyu, ni mugenzi wanyu, mubanze mu mwumve. Ikindi kandi, bati Yohani Batista yabazaniye batisimu yo kwisubiraho, ni mubanze mwisubireho, ni mwisubiraho, mukabatizwa mukisubira mukanga ibyaha byanyu, muzarushaho kumva ububasha bwanjye. Nahubundi mutisubiyeho nkuko Yohani Batista yabibigishije ngo mwisubireho, nkuko batisimu ya Yohani yabisobanuraga, no kubabwiraho nk'uru Bubasha bwanjye ntacyo byabamarira. Ntekereza ko aduhaye umurongo w'uko tukwiye kwitwara imbere y'abashidikanya ku Bubasha bwa Yesu n'ubundi muri iki gihe, imbere y'abashaka kudutega imitego ku kwemera kwacu. Barahari bashidikanya ku Bubasha bwa Yesu. Ubasha bwa Yesu babushidikanyaho mu buryo butandukanye, ndavuga bumwe muri ubwo buryo. Hari abashidikanya ububasha bwa Yesu mu ijambo rye, bakaba bafata rya jambo bakarigeranya n'ibindi bitabo bisanzwe. Hari n'abadutinya kuvuga bati icyo gitabo cyitwa Bibiliya n'abakoloni bacyanditse kugira ngo bayogoze Afurika, umuntu akabareba akabaseka. Ubukoloni ko bwaje mu kinyejana cya 19 mu Rwanda cyangwa se mu turere mu bihugu byinshi byo muri Afurika. Bibiliya ikabivuga ibyabaye kera rwose mu binyejana byinshi, binyejana 9-10 imbere ya Yesu Kristo. Hakaba hashize imyaka irenga 2000 Yesu Kristo ageze hano ku isi. Warafata ibyabaye icyo gihe ukavuga ko ari byo mu kinyejana, ari cyo mu gihe cy'ubukoloni, waba ushaka kubeshya abantu. Abandi nabo bati oya, byo biri muri Bibiliya ni igipindi. Harimo Bubasha kise kubasha ari uburi muri computer, ari uburi muri mu machine. Et d'ailleurs, umuntu yavuye hari aho yaba yaravuye hose, aho yavuyeho hashyizweho nandi. Yakomotse ku nguge, aramutse ariho yakomotseho, iyo nguge yaba yararemwe nandi. Biseza kuzwe. Niyo byaba ari byo, iyo nguge yaba yarishyizeho se? Ati ni pari hazard, iyo hazard iyo yaba yarashyizweho nandi. Ubwo Bubasha bushyiraho butuma umuntu abaho, butuma imisozi abaho, ibaho bwarashyizweho nandi. Hari benshi rero bashaka gushidikanya ku Bubasha bwa Yesu mu ijambo rye, ijambo rirema. Abashidikanya ku Bubasha bwa Yesu mu ijambo rye rikiza barahari. Ibyo Yesu yavuze se Imana ifasha uyifashije, ukabicaho ukajya kuraguza, ukajya gutanga ruswa, ukajya gukora biriya, kandi Yesu hari icyo yagusezeranyije, Bubasha bwo ugatangira ukabusuzugura. Hari ubundi buryo bwa kabiri bwo gushidikanya ku Bubasha bwa Yesu, dushidikanya kuri Kiliziya
kubasha Yesu Kristo hakiriziya ye. Ibyo ngibyo kiriziya yigize abapadiri barakabya buriya se bose abantu nkatwe kiriziya se bikiri n'ibiki. Ariko ubwo bubasha ntiyabwihaye. Ubwo bubasha bwo gukiza ibyaha, ubwo bubasha bwo gutangaza ijambo ry'Imana. Harabashidikanya kubasha bwa Yesu masakramentu. Ariko se koko ubwo ngiye mu cyumba cyanjye asaba Imana imbabazi, ngiye imbere y'isakramentu nkabwira Yesu ibyaha byanjye, bita ntibiruta kujya kureba umupadiri umunyabyaha ngo nkize ibyaha? Ubwo bubasha si yabukuye hehe? Umuntu nkanjye dusangira ibishyimbo, dusangira byeri, raka sinzirwa nirushye. Batisimu se nibiki? Gushidikanya kubasha bwa Yesu masakramentu. Ubundi buryo bwa kane, gushidikanya kubasha bwa Yesu mu ngabire nyinshi zitandukanya duha, ariko cyane cyane mu bubasha bw'isengesho. Hakaba rero n'ubundi buryo nashaka gutindaho cyane, n'abashidikanya kubasha bwa Yesu bwo kutugira abana b'Imana. Ntabwo nirwa mvuga kubashidikanya kubasha Nyagasani yahawe umubyeyi Bikira Mariya, muramwiyambaza se si umugore nk'abandi, n'ibindi ntashaka kurondora. Nyamara uko buri kose ijambo ry'Imana ridusaba guhora twiteguye gusobanura ibijyanye n'ukwemera kwacu. Paulo Mutagatifu nawe akatubwira kwirinda impaka zango turwane. Yesu Kristo yatweretse ko hari ibibazo bimwe na bimwe tudakeneye gutanga ibisubizo. Abakristo Gatolika benshi basigaye babaho nk'abari mu rukiko, umuntu wese ababuranya, umuntu wese abasuzugura. Ntabwo utegetswe gutanga ibisubizo ku bibazo byose ubazwa, igihe ababikubaza bashaka kugutega umutego no guca amazi no gusuzugura ukwemera kwawe. Nyagasani rero ajya duha imvugo ikwiye yo kugira uko twisobanura cyangwa yo kwivana, nanze kuvuga ngo mu nzara z'abaturwanya cyangwa se abaduca intege mu kwemera, ariko kandi anaduha imbaraga zikwiye tutazavaho dushidikanya ku bubasha bw'ijambo rye, ku bubasha yahaye Kiliziya, ku bubasha bw'amasakramentu, ku bubasha bw'urukundo dukunda, ariko cyane cyane ku bubasha bw'umusaraba. Nyagasani Yesu nabane namwe.